Muhaye ikaze aho dahema kurikirana ibiganiro bya Kigali Creators. Muri iyi application twemerewe kubikuza amafaranga uko uri kuyabona hano uko agiye angana. No kuvuga ngo ubu tuvugana hano wemerewe kubikuza amadolari 5 mu gihe waba ugejeje izi coin zingana 48,000 cyangwa se ukageza 95 maze kubikuza amadolari 10. Ahangaha nawe urabikuza idolari rimwe mu gihe waba ugejeje 9,800. Aha ni 0.25 by'idolari mu gihe ufite 2,500. Ahangaha wemerewe ko wabikuza 0.1 mu gihe ufite coin 1000. Aha wemerewe kubikuza 0.001 mu gihe ufite coin zawe zigera ku 100. Twebwe rero dufite izi ngizi hano hejuru. Akindi dukora rero muri iyi video tugiye kwereka uburyo ubasha kubikuzamo hano amafaranga, ku buryo harimo uburyo bwinshi bwo kuba wabikuza. Uburyo bwinshi bugiye burimo butandukanye, harimo kuba wabikuza ukoresheje PayPal, kuba wakoresha Binance, kuba wakoresha telefone cyangwa se nimero yawe ya telefone cyangwa se mobile money. Nta gishoro na kimwe bigusabye uretse kwikora utuntu twawe duke cyane koroheje, ubundi ugakomeza ukinjiza amafaranga ukayabikuza akagera kuri telefone yawe. Mu gihe rero ushaka kubikuza kuri telefone yawe nta kindi uba usabwa gukora, uraza ukemeza hano hejuru habanza kuri mobile recharger. Ahangaha nta gishoro na kimwe biri gusabe, uraza ugakirikaho. Wamara gukirikaho rero gutya mobile recharger, hano baraza akakubwira ngo service provide, niho ugomba kuza gutya ugakika aha hejuru kuri aka kantu kari aka kadomo, ukaza ugakandaho. Iyo umaze gukandamo bakwereka niba uhitamo kubikuza ukoresheje Airtel, ngira ngo urabibona. Reka tubikwereke neza. Barakwereka uburyo bubiri, hariho Airtel ndetse na MTN. Iyo uhisemo MTN gutya rero bahita bakwereka ayo wemewe kuba wabikuza. Ni ukuvuga ngo rero ubu tuvugana twebwe akanya tumazemo gato cyane twemerewe kuba twabikuza amafaranga angana na 50 y'amanyarwanda. Aya twemeye kuyabikuza angana n'izi coin 300. Izi kuzibona biroroshye, nta kintu kigoye kirimo, ni akanya gato nk'ako kuhumbya, kuko uburyo bwo gukora muri amafaranga muri iyi application ni uburyo bwizewe kandi bworoshye buri wese wakora. Ushobora guha umwana wawe telefone cyangwa se inshuti yawe cyangwa umuvandimwe cyangwa mukuru wawe cyangwa murumuna wawe akagukinira game imwe hano muri iyi application, warangiza ukinjiza amafaranga yawe ukabasha kuba wayabikuza. Mbere yuko rero dukanda mu buryo bwo kuyabikuza cyangwa se twemeza uburyo bwo kuyabikuza, reka tubanze turebe uburyo amafaranga akorerwamo. Ugarutse hano kuri home gutya, nta kindi ukora, urahasanga icyo bita game. Harimo game zitandukanye. Ushobora gukanda aha, ushobora gukanda kuri top offers, ushobora gukanda kuri up task. Reka nkwereke rero zimwe twebwe muzo turi gukina. Ni ukuvuga ngo ugomba kuza ugakirika hano kuri play now. Wamara gukanda kuri play now ukaza ugahitamo zimwe muri game hano bagenda bakwereka zigiye zitandukanye. Harimo game nyinshi z'amoko menshi, zose ni game wemere kuza ugahitamo imwe akaba ariyo ukina, ukabasha kugenda winjiza. Barakubwira ngo iyi ngiyi nuza ukayikina, sije kwizi ziri gutanga make, reka mbereke izindi zitanga amafaranga menshi kandi vuba cyane. Reka turebe wenda urugero imwe muzo twifuza kuba twakoresha. Reka turebe iyitanga amafaranga vuba cyane twe twagerageje kuba twakoreshaho. Reka turebe, mwihangane gato mbashakire iyo twakoresheje kabasha kuba yaguha amafaranga menshi atari make. Harimo nyinshi ziba zigiye zitandukanye. Barakubwira ngo iyi ngiyi igeze kuri level ya mbere babasha kuguhereza coin imwe, ariko reka ndebe mbarebere game nziza twebwe tumaze gukora mu kanya gato cyane. Iziri gutanga menshi rero nta handi uza, uraza ukanda hano kuri top offers gutya. Iyo umaze gukanda kuri top offers gutya, uraza ukahasanga izi nyinshi ziri gutanga amafaranga. Ngira ngo urabona izi ngizi
uko ari eshatu. Izi ngizi nizo ziri gutanga amafaranga menshi. Urugero ngira ngo nk'uko mubimenyereye izi game iyo uje ukazikina urabona ko bakubwira ngo ziratanga ibihumbi 277.30. Izi coin urumva zaba zirimo amafaranga menshi cyane. Uraza rero nyine nk'ibisanzwe ugakirikaho gutya, umaze gukirikaho nta kindi bakugeza, bakuzana ahangaha kuri iyi application yayo, bakakwereka kuba wayidownloadinga. Iyo umaze kuyidownloadinga rero nta kindi bigusaba, urayidownloadinga gutya. Umaze kuyidownloadinga reka dutegerezeho gatoya ibashe kuba yakidownloadinga, ubundi nkwereke uburyo ukoreramo amafaranga menshi kandi atari makeya. Ngira ngo urabona ko kwidownloadinga biri kwihuta, reka twihangane gato cyane turebe uburyo iyi nayo igiye kuba twayikinamo game ndetse tukayikuramo amafaranga. Ubonye ko iri gutanga coin nyinshi cyane cyangwa se gold nyinshi cyane zavamo amafaranga atari make, 20,000 bingahe. Urumva ko harimo amafaranga menshi cyane. Reka dutegerezeho gatoya noneho twinjire muri game turebe ingene bigenda bikorwa gake 5 kwa 5. Ndakwibutsa gukora subscribe ugafungura n'inzogera kugira tuzacikwa n'ibiganiro Kigali Creators ikugezaho ko ukeye ndetse nuko bwije, kuko twebwe ahangaha twerekana aho ushobora gukora amafaranga ndetse kandi ukabasha kuba wayabona. Turaza dukanda hano kuri play rero, nitumara gukanda kuri play gutya turaza twinjiremo ahangaha kuri tableau imeze gutya. Adutageze ifungukeho gatoya, nimara gufunguka urabasha kuba wareba uburyo izi game zigenda zikinwamo ndetse tukabasha kubona amafaranga menshi vuba cyane kandi ku buryo bwihuse. Ni ibintu byoroshye bitagoye habe na rimwe. Reka dutegereze iyi application cyangwa se iyi game ibashe kuba yafunguka. Ngira ngo urabona hano ko tugiye kuri level ya mbere, byonyine kwidownloading ubasha kubona coin. Ngira ngo urabona aha turi kuri level ya mbere. Iyi level ya mbere rero tugiye kuyikina, nituyitsinda turasanga hariya hari amacoin yacu yabashije kuba yakiyongera. Nta kindi ukora rero ni ukuvuga ngo bakwereka amabara, ukagifata iki cyatsi ugakanda ukaza ugasuka muri iki kugira ngo cyuzure. Uyu mutuku urimo hano ukakanda gutyo, ukaza ugakanda kuri aka mutuku nawo ukiyongera. N'uyu urimo hano ukaza ukawusukamo hano, warangiza iki cyatsi kirimo hano nacyo ukagisukamo ahangaha. Ndetse yewe reka mbikwereke n'agafresh, ni ukuvuga ngo urafata aka gahondo karimo hano uze ugasuke kuri icupa rinini ryuzure. Nimara kuzura gutya urabona ko bahita bakwereka ko level ya هل تذهب في سماء وأنا أغني أنا جاهزة لذلك. أنا في سوستار في انتظارك، تعال وابحث عني. سوستار kuramo rero nta kindi gikorwa, turakomeza kuri level yacu. Iriya ni level ya mbere twari turangije. Hano bahita bakubwira ngo next level. Level rero kugenda uzamura level zawe, ngira ngo nyaka ari ibintu game zororoshye cyane. Uraza ukabasha kwinjira kuba wakina izindi game hano zo kuzuza aya macupa mu mabara yayo uko agiye asa. Ni ukuvuga ngo uraza ukande nanone ahangaha kuri icupa ririho umutuku hano hejuru, uraza urikandeho. Numara kurikanda ni ukuvuga ngo turakanda kuri iri risuke uriya mutuku urimo kuri uyu nguyu. Niturangiza dufate uyu muhondo urimo hano nawo tusukemo hano gutyo, ukagenda wuzuza amacupa. Dukande iri rifite umutuku dusuke tuvaneho, noneho dukande kuri iri rifite umuhondo tusukemo hano. Ureba nyine amabara ukagenda wuzuza. Wongere ufate iki cyatsi nacyo uze ugisukemo ahangaha. Ufate uyu mutuku uze nawo usukemo ahangaha. Ufate uyu muhondo nawo uze ushyiremo ahangaha. Ni ibintu byoroshye cyane byabona ko kuri rero cyangwa se kuri Binance. Njye rero ntabwo nifuza gukoresha telefone. Wowe niba wifuza gukoresha telefone urakoresha telefone, ariko njye ndashaka gukoresha Binance kuko aribwo buryo bworoshye cyane. Ni ukuvuga ngo rero tudatinze reka turebe uburyo tubikuza. Usubira muri application yawe rero gutya, wamara gusubiramo ukaza
okay, gutya wamara gusubira muri iyi application yawe uraza ukasanga aha balance yiyongereye. Balance rero ni aha hejuru uza ukayirebera ahangaha gutya. Wowe numara kudownloadinga game ndetse no kuyikina amafaranga baziyongera. Njye ntabwo ari bwiyongere kuko narayikinnye n'ubundi nayikoresheje keretse nkoresheje indi nshyashya, ariko wowe urasanga amafaranga yawe yabashije kwiyongera hano hejuru. Reka turebe uburyo bwo kuyabikuza rero akakugera kuri mobile money yawe cyangwa se kuri Binance account yawe. Kuri mobile money akugeraho hari amayinite, ariko njyewe reka nyabikuze agiye kuri Binance yanjye. Nta kindi ukora, uraza ugakanda hano handitse redeem hano hasi gutya. Okay, uraza ukanda hano handitse redeem hasi, wamara gukirikaho gutya ugahita kugeza mu buryo bwo kubikuza. Njye rero ntabwo iyo ushaka kubikuza na mobile money uraza ugakanda ahangaha gutya kuri mobile recharger, urasangamo MTN, Airtel ndetse na MTN. Njye rero ndashaka gukoresha Binance, reka nkoreshe Binance. Ndaza nkanda hano kuri Binance, ndangiza nze nemeza hano hejuru kuko urategeza utu turongo twawe tukuzeho, aho kuzuye niho uba wemeye kubikuza. Ubwo ndakanda hano gutya nze nemeza gutya. Nimara kwemeza urabona ko bambaza email yanjye ngo nyishyiremo nkoresha kuri Binance, bakakubwira ngo make sure your Binance email is valid and active, making sure yuko ikora. Ndaza rero gutya nkandeho nshyiremo email yanjye, mpite mfata ino email yanjye mba ariyo nshyiramo, nindangiza nkande kuri next gutya. Okay, nkande hano hasi kuri next, reka mbereke next aho iri, bityo ukande kuri next. Nimara gukanda kuri next barambwira ngo email ni iyi ngiyi, ngira ngo urabona ko baberekana ku email ko ari iyi. Ndakira amadolari 0.001. Nindangiza ndaza nkande hano kuri confirm. Hano bakubwira ngo ndategeza amasaha 48. Hano bakubwira ngo request submitted, ngira ngo urabona ko my request was submitted. Ahangaha ngira ngo urabibona gutya, ngira ngo urabona ko batubwiye ko byabaye submitted, urabibona neza cyane. Ubwo rero nta kindi dukora, turajya kuri Binance account, uraza ukoreze kuri close wifunge, nurangiza ujye kuri Binance account yawe urebe ko yahageze. Nta kindi ukora, history barayikwereka uburyo wabikuje. Hano bahita bukwerekamo, bakwereka yuko wabikuje aya mafaranga, aya madolari aya ngaya ko yabayabikuje. Hano bakubwiye ngo yabaye paid, bakakwereka n'itariki. Ubwo rero kature kuri Binance yacu, email baduhaye ngira ngo urayibonamo hano hejuru ko harimo email ya Binance babashe kuba baduhereza aha ngaha. You have received transfer. Batubwiye ko Binance tubwiye ko hari transfer twakiriye kuri Binance ndetse na email yacu, ngira ngo hano urango have received transfer. Hano hasi bakakubwira ngo Binance okay, nibyo hano redeem is successfully. Ngira ngo ibi ni ibintu byoroshye cyane. Turaza twinjiye muri Binance rero turebemo ya email baduhaye, reka dukandeho gutya twinjiye muri Binance turebe ibikorwa bibashije kuba byakorwa. Ibi ni ibintu byoroshye kandi bishoboka, biri gutanga amafaranga ufite umwanya ndetse ukabasha no kuba wakorera amafaranga yawe. Ni ibintu byoroshye cyane. Uraza rero ukareba hano muri Binance yawe, ukareba iriya email baduhaye, igikorwa kibashije kuba cyakorwa icyo ari cyo. Ni ukuvuga ngo rero reka dutegerezeho gatoya turebe uko bimeze. Uraza gutya kuri Binance account yawe, usubireho inyuma gatoya ujye mu ma message urebe kuri message zaje urebe icyo bakubwira. Ariko hano hasi witegereje ngira ngo urabona ko batubwiye ko tubashije kugira ikintu twakira ahangaha. Uritegereze neza hano urebe nonaha ngo have receive ngo go high software private, bakavuga ko ari 0.01 bikozwe saa 8 ndetse n'iminota 26. Ngira ngo urebye hano ku isaha hano hejuru urabona yuko ari saa 8 n'iminota 29. Ni ibintu byoroshye cyane kandi bikorwa vuba vuba. Aya madolari yacu turabonye ko kubikuza biroshye kandi
birashoboka. Ubwo rero ndakugira inama yo gukora ino application naho ukabasha gukoreramo aya madolari uko yaba angana kose, na dolari riba rikeya. Icya mbere ni uko urikorera rikabasha kwinjira. Uze hano muri crypto, hano uje muri crypto tugiye dufitemo hano, ngira ngo urabona ko zigiye zirimo ari nyinshi. Reka dutegereze rero ubundi turebe uburyo tugiye gukomeza kugenda twakira amafaranga gake gake twirutuje ku buryo bworoshye cyane. Ugarutse no kuri home gutya, ushobora kuza ukareba hano hejuru ibikorwa biba byagiye bikorwa. Ni hano gutya ukareba kuri email, uje kuri home ukareba kuri email yawe gutya, cyangwa se kuri message zawe zaje gutya, uraza ugakandaho, wamara gukandaho gutya kuri message utakwereka igikorwa cyabaye cyangwa transaction zagiye zibaho. Hano barakubwira ngo have receive, ahangaha ngira ngo urahabona saa 9 minota 26, urabona ko batweretse ko ari igikorwa cyabaye. Uraza ugakandaho gutya, wamara gukandaho bakakwereka igikorwa cyabayeho uko kimeze. Hano bakubwira ngo go high software private deleted, bakakwereka ko has transfer 0.001. ngira ngo ni ibintu byoroshye my dear, ni ibintu byoroshye cyane. ngira ngo urabibona ko hano ari ibintu batweretse ko byakozwe. Guys, ndakwishishikariza rero kubajya ubana natwe mu video yacu agiye atandukanye, tuba tugenda tukwereka uburyo amafaranga uyabikuza, tukweretse uburyo bwo kwiyandikisha. Link urayisanga muri description, urakirikaho wowe ugende bagutishemo email yawe. Okay, niba bagutishamo email yawe, reka nkuhe urugero rw'ukuntu bigenda uburyo wiyandikishamo. Uraza muri email, muri description ni urugero, reka mbereke urugero. Uze muri description igiye muri n'ubu uri kureba video yawe, uraza urebe muri description ya video. ni urugero ngiye kubahereza. Uze gutya, wenda uze ukande gutya, numara gukandaho urahita utegereza. Uze hano hasi handitse kuri mowa, ndahabereka neza cyane ahangaha kuri mowa gutya. Kuri mowa ngira ngo urahabona, urakanda kuri mowa, nurangiza umanuke hano handitse mowa nanone hano hasi aha gutya, ukande kuri mowa. Numara ukanda kuri mowa, uraza ukandeho gutya, umanuke hasi urebe muri izi link naguhaye, uze uhitemo link, urayisanga muri description. ni link imeze bityo yitwa reward, iyo hasi akangaka link niko ukandaho. Nanjye n'urugero nkanzeho, urabona aho bari bungeze. Barangiza ahantu hameze gutya. Noneho nimara kongeza ahantu hameze gutya, wowe barahita bagusaba kuba wahitamo uburyo bwo kwidownloadinga. ngira ngo urabona ko tugeze muri Play Store, ngira ngo twe dukanda open, ariko we barakujyana kuri download. ngira ngo urabona ko twe tujyanye kuri open, baragushyira kuri download, ugende downloading. nurangiza kudownloadinga uhita ukanda open. numara gukanda open gutya, maze kwidownloadinga ugakanda kuri open, barahita bakugeza kuri application, bakwereke yuko wemerewe kuba wakiyandikisha. bagutishamo email muri telefone ufite, ugahitamo imwe, ubundi ugahita wiyandikisha. Noneho naberetse ko tubikuza kuri Binance, noneho kuri telefone reka nabwo mbereke. ngira ngo urabona ko twari dufiteho 448, ahangaha ngira ngo 348. ubu rero reka tubikuze no kuri telefone turebe uko amafaranga atugeraho. Uraza ugakanda n'ubu hano kuri mobile recharge gutya. aha kuri mobile recharge baranakwerekaga byari kuri Binance, hano ni kuri mobile recharge. uraza ukandeho gutya, numara gukandaho baraguhitishamo hano hejuru handitse service provide, aha gutya hejuru gutya, uraza ukandeho. numara gukanda kuri service provide gutya, urahita uhitamo n'urugero Airtel cyangwa MTN. ngiye kamitemo MTN. nurangiza uze ukirike hano hambere, kuko ijana rihangana n'amafaranga 50. uraza rero ukirikeho gutya. Okay, uraza ukirikeho. numara gukirikaho gutya, uraza bakwitishemo. hano batubwiye ko tutabashije kuba dufite isuzuye
kuba twabikuza kuri telefoni. Ngira ngo ukanzeho urabona hano hasi uburyo babivuga, barabigaragaza bakakubwira ngo insufficient ripa, bakavuga ngo ukeneye izindi 53 kugira ziteranye kuri zibe 300 ubikuza amafaranga 50 agere kuri telefone yawe. Biroroshye cyane, uhita ukandaho, iyo umaze gukanda ahangaha gutya bahita bakuzanira hano hasi nimero, aho ushyira nimero ya telefone ubundi ugashyiraho nimero ya telefone, maze ukemeza amafaranga yawe akakugeraho. Guys, reka duhore mu zindi video rero, ndakomeza mbakorera hano kuri iyi video uburyo bwo kugenda tubikuza. Turi kumwe, ciao ciao.